kuko ga imyaka narindimo yari mito hajya bafite nk'imyaka ingana nkirindwi umunani kuko 7-8 aho ngaho nico gihe ninjiye muri yuze Bakunzi ba Metos TV aho muherereye hose reka tubaramutse kandi twizere ko mwese mumeze neza niba nawe utameze neza reka tukubwire nta kure cyane habaho Imana itakura umuntu kandi nta kure cyane habaho Imana itageza umuntu aho waba uri hose Imana ishobora kuhagukura ndetse naho wifuza kugera hose Imana ishobora kuhakugeza niba ubyizeye tubwire ngo oh yes uyu munsi rero dufite umutumirwa ufite amateka akomeye cyane ariko kandi umurebye ku myaka ni mutoya cyane urumva iyo fenomene reka ndeke kubicisha amatsiko reka mubahe abibwire uraho neza amakuru namaki meza cyane rwose urakomeye ndakomeye cyane ngaho twagusaba kwibwira abadukurikiranye nitwa Pacifique Kavoma mbese ababyeyi banyise Pacifique nasanze ari izina ryiza cyane risobanuye umuntu ugira amahoro kandi nibyo koko abanzi bose bazi ko ngira amahoro nitwa Kiza Pacifique Kavoma kugira ngo dukomeze urubyaro rwa sokuru Kiza nuko nkurikira impanga bukuru na butoto Pacifique ni izina Imana yahisemo kunitwa umunya byinshi mwishwa w'abagunga n'abadinzi bose ndagira ngo niba kinyamimenya cyane muri yangana kinyamimenya ariko nyine ndacyari muto yandi ngaragu mfite imyaka itari nka myinshi cyane Pacifique Kavoma nkuko abitubwiye ni umuntu ufite amateka cyane turasubira inyuma n'umuntu wabaye muri Usea yuza igitangira abantu bayizi cyane n'umuntu wayipromotinze cyane yuza umwana mutoya wagaragaraga ahantu nyine arimo aririmba arimo abyina nabyita kari niwe wari main cyane w'icyo gihe niwe abantu benshi bazaga kureba nubwo harimo n'ibindi bikorwa none uyu niwe turimo tuganira uyu munsi none se Paccy amakuru yawe amakuru ni meza cyane ubu se ko wabuze kuri field ubarizwaho ubu ngubu tubarizwa mu kanisa ryitwa Imbaraga z'Ubutumwa ziyobowe na Dr Kavoma yego ntabwo ntari ukuvuga ngo buri kanya kose gusa duhora kuri stage turirimba cyangwa se tubyina nk'uko twabikoraga kera Imana yadupashije ibindi bikorwa twakunze gukora niho turi bunini yego rwose avuze ko ubu ngubu hari ibindi bintu Imana yamupasirije ariko tukiri muri biriya nyine wa promotinze yuza urayibuka yuza nayita ko ariyo yandize yego yuza niyo yandize impamvu wenda ntaba ndi gukora ibindi bintu wenda bisabira inyuma y'itorero nabikesha yuza kabisa yuza cyane pe kuko baramfashe nkiri umwana muto nari mfite imyaka 7 twari turi kumwe ndavyibuka kuja muri yuza byari bisa nk'ibisekeje kuri nje ku ruhare rwanje ariko nje byari biriseriye cyane kubera ko Imana yahamagaye umuntu ntaza yita ku maso y'abantu Imana yamuhamagaye izimuheza na confidence yo gukora ibyo yamuhamagaye no gasasa nje kugira ngo nyinjire mu kera nkwatsi kiganiro ntakibazo komeze n'ibiganiro twatanga nje kugira ngo nyijemo yuza nabanje kwandika urwandiko
noneho sinarwa aho igihe narwandikaga sinarinze kwandika pe ariko urebye nyine confidence mfite no yo kuja muri user ikintu cyanteye cyo kwinjira muri user cya mbere nuko baririmbaga indirimbo za Rose Umuhanda twagiraga za TV zitwaga Sharupe za zindi za kera zerekanaga ibintu bimeze nk'amashasi nabonamo Rose Umuhanda njewe nkamukunda cyane baba bashiramo indirimbo za Rose Umuhanda ngahaguruka nkabiri bashiramo za Boni Mwitege nkicara no yuza numva ko turi kujyana cyane kubera ko bari kuririmba indirimbo za yuza za Rose Umuhanda za Rose Umuhanda sasa bikamfasha nkavuga mfite impano yo kubyina za Rose Umuhanda ndagira nari muzi kuva ku musatsi kugeza kwino nari muzi pe ariko ubu nyine tumaze gusaza imigongo imaze guhangarara tusigaye twarabuze uko tugira no mbwira ba grand frère twari turi kumwe banyandikiye bari gucugiye wowe wari wagiye kurepeta ba sister baza wadi nibo bari bakiri no ba Serena na Nema bari mu rugo ndababwira banyandikire noneho nibo banditse ari amagambo ariko nje narababwiye mwandike nkaho ari nje uri kwandika ndi gusaba ndabyibuka umunsi wa mbere mu nyemerera waransetse cyane bintera nk'ubwoba waransetse arafashe uyu mwana ukaje kugira gute kuko gawarambonaga mu rugo ukabona mfite impano pe ariko tugire ya confidence yo kumpamagara ngo ino dukorane ariko njewe gusa narabyutse gitondo kimwe nambona gusa barwiraje yuza nguzaza nararepesa umunsi wa mbere umunsi wa kabiri twaba tuje muri sorte maze ndishongereje ndavyibuka arishongereje none kubera ko ari ubwa mbere kuri stage byabaye ko kuntera nk'ubwoba ariko nyine nze kubona abantu turi kumwe ni babandi menyereye wowe ba sister bose twari turi kumwe namasanga babandi menyereye amaze turabi narabyinye ako yuza nje utabavanye umugongo ugondamye kubera kubyina ariko usarende umugabo cyane noneho muranyemerera hari kuwa gatanu muranyemerera kuwa gatandatu twahise tuje muri sorte muravuga gafurama ari nawe wavuze ngo nti munsiga kubera ko ari ubwami nayo nkiri mushashaga noneho gagatendo ikintu cyakaza kimbangamira gareka nkikubwira n'ubwo togikosora ikintu cyakaza kimbangamira nuko twakaza tuja ku murongo umwe mu ndirimbo sanzwe za Rose Umuhanda mu kansoni tukagushira imbere mbese kandi nabonaga wavyishimiye bikomeye za Rose Umuhanda nubwo zakaza zivuna ariko nyine nakaza nzikunda cyane kabisa kazikunda nuko rero ubuzima bwo muri yuza nabayeho nk'umwana wo muri yuza ni bakaza banyita ngo gucura wa yuza nkabikunda cyane pe abantu twari turi kumwe basengo bambanguse pro abacuranzi babigizi babirori gane bari inshuti yacu bakirimba bakaza baririmba nabo ngasa nk'uwishongereje twagira ku ndirimbo za Rose Umuhanda je nkumva ubwenge no burashize none ngakabyina hasa hazabi gihe abavuga ubutumwa bacu nabo bazavuga ngo ngiye ufite umwuka w'Imana umuntu uza wita kuri masse y'abantu bakuru nguzo usa nkaho uri kubwiriza wenyine nanje nico nibyo bihe nari mbaye muri yuza kubera ko imyaka nari mfite sinari umuntu wo kuvuga ngo tandukanye wenda mvuge ngo iki ni kibi iki ni cyiza gusa kubera kugendera mu murongo wa yuza bituma ndushaho kumenya Imana bituma urushaho kwitwarira neza kabisa kuko urebye no hanze nakaza numva makuru nyine kuko nari nkiri umwana makuru gayabaye menshi kuko nari nkiri umwana simenye ngo ababyeyi ngo ko barabahereza isifa nziza ngiye byusimbyiteho ariko makuru nakaza numva babanga umwana wo kwa Kavoma ngo baza bitwara neza naje sasa uko ngenda nkura ya magambo agenda agaruka ngahita byose nkabikesha Imana na yuza pe nubu nyine nimba hari umuntu nziho kwitwara neza Imana na yuza pe ahantu hose umuntu wese wabaye umuyuza muri ico gihe kabisa Imana bamugisha noneho naje ndakwibuka cyane ndakwibuka ukora dance naje ndari mu bayobozi ndibuka yoberwa naje nje yagezeho kubera nyine ko wari petit frère ngaseka cyane suri Paccy azokora ibi ariko naje maze kukubona ndibuka ko byagenze neza noneho uribuka amasorti twakoze i Burundi hehe none uba nkunyibutse ikintu cyagushimishije cyane muri ya masorti cyagushimishije cyangwa udushawagiye ukora ukabona kavuga ati kabisa nanje ndishimye udushaho two buri sorti yose ariko nyine kubera ubwana je ndakeka ko ari ubwana
sinakaza nishimira sorti za hafi muri Kigali kuko twari turi Kigali sinakaza nzishimira nakaza za nyine nk'umuntu uje nyine ariko bavuga ngo tugenda nk'Icyangugu tugiye Bukavu ku Kibuye mu Ruhengeri yo kumva umunezero yo ngahwe kuko nzi ko hari ahantu turajya neza turararayo turajya neza kandi representa Gafurama iwe yakazabona ko narushe cyane kamanyegeka nk'ahari ahijya akakwitaho yo ese uko ntiyo mbese wewe kenshi wishimiraga no kuja gukubita imyaka nyine ni nkuko kose kubera ko nyine hariya sinakaza amenye ibyo tugiye mbese nta butumwa wumvaga cyangwa ufite umutwaro uko niko kuri kw'Imana nta makuru wewe wishimiraga no kuja imbere y'abantu hanyuma sinakaza nishimira kuja imbere y'abantu ahubwo njyewe sinari nzi ubutumwa bucyari yego kuko ga imyaka nari ndimo yari mito hajya wafite nk'imyaka ingana nkirindwi 8 kuko 7-8 aho ngaho nico gihe ninjiye muri yuze kuko nari nkiri muto wa umwana wo gukina hasi ariko ikintu cyashimishije cyane nuko buri sorti yose nakaza ngendamo nakaza mbona ko ari abantu banyishimiye kuko ga nikiranga umuntu ufite Imana muri nuko agira abantu bamwishimiye abarangwa n'ibyishimo nanje nagera kuri stage nabona ibintu abantu bari gukora n'ubu nyine kubera ko icyo gihe ntari mbizi sinari nzi amakuru pe ariko kuri ubu nyine nza nicara igihe kimwe nabitekereza mvuga icubero k'ibicimana sinari kuvuga ko icubero k'ibicimana kubera iyo myaka nari ndimo ntabwo nari mbizi ariko ubu nyine nibwo ndi gusubiza icubero k'ibicimana nakandagira imbere ariko nkabona abantu barishimye kuko abantu niko bari bamenye ibintu uko bigiye kugenda babona uransunitse imbere bakambye nyiriya n'indirimbo yarazo mando bagiye kuririmba abantu bakishima no mu kwishima rero jewe ubu nyine nibwo nza mbitaho havuga burya bakaza bishima kubera ko hari Imana iri gukorera muri jewe hari n'abantu rero bakaza baza akambwira ngo umwana wanje ngo yakaza yirirwa ngo avuga ngo nshaka kubona uriya mwana uzirimba muri yuze bamwe bansuhuza bakamuvuga ngo ashimwe ndaruhutse jewe simbitahura ico gihe ariko muri iyi minsi jewe nabitaho havuga icubero k'ibicimana kubera ko yarankoresheje hanyuma hari kandi kabazo mubaza hari ukuntu babifataga ndavyibuka bambwiraga nanje kenshi nguriya murumuna wawe ngo azabikirara ngo ntabwo azakurikirana amashuri abantu benshi twarabipfuye cyane ngo buriye umwana ngo wagiye mu bisirimba wagiye mu makorari uri mutoya ngo ntabwo azabasha gukurikirana amashuri ariko ngiye nkaba nkuzi nyine nk'umuntu iba nkubwira abantu ese koko wabifatikanyaga n'amashuri yawe waratsindwaga cyangwa wari umuswa ndibuka hari n'igihe wageze uja n'Ibugande kwiga uza wabaye wa mbere ariko bankubwira amateka abantu bawe wabwire ati byari bimeze gute cyangwa wari umuswa mu ishuri icyo sasa ukuntu abantu bazabifata uko Imana ibona siko abantu babona uko niko kuri kw'Imana n'abadukurikiye uko mwebwe mubona siko Imana ibona siko Imana ibona pe kubera ko iyo uvuze ngo umwana agiye kubikira nubwo erega njewe narabimenye kugira agakiza kanje kose kari kikubiye muri yuzo njewe ukuntu nabitekerezaga iyo ntaza kuba muri yuzo mba narabaye kirara nyine nko bayivuga ariko ndashima Imana ko yanjanye muri yuzo kubera ko umuntu wese aje kubikirara afite aho byahereye icyambere ababyeyi wenda barasa nk'abatamushoboye kubera ko hari imyaka umuntu ageramo agasa nyine nk'uwigenze nk'umuntu ufite ububasha bwose bwo kwirera aho ngaho ntaba gikurikije ababyeyi ariko njewe Imana yampaye ubwenge uko niko kuri twarishaye no muri yuzo ndagira ngo hari igitaramo twari turimo umuntu umwe aravuga ngo uyu mwana azaba umuntu ukomeye avuga njewe ndavyibuka barabihanuye ngo azaba umuntu ukomeye ndetse ngo azaba umunyabwenge kubera iki ayo magambo ntiyari si Burundi twari turi Burundi twari turangije ntuza ya mbere tugiye gufata ifunguro kugira ngo dusubire muri kesha abantu bamwe nyine bakora gahunda Imana irababwira baza badusanga ari mu cyumba dagiye twari turi kumwe baravuga ngo uyu mwana azoba umuhanga ndetse ndabyibuka no mu Rwanda taraje muri yuzo nari umuswa tibinte isoni zo kubivuga nari umuswa pe nari umuswa urya nyine w'inyuma y'ishuri wa undi babaza ikintu ngo sikingi kura kisa wayanga umwarimu yacigishije ndi hanze ni nguko bazavuga none ga ariko njewe icyo gihe ntabwo nari umuhanga ngo nje muri yuzi Imana ivuga ari amagambo tangira kubona impinduka sinabikirara nk'abandi kuryaga nabanaga n'inshuti twari batoye ejo bundi nagiye kubasura mu Rwanda sanga bakurikiye umurongo utari
ariko kubera abo mwangana abo twanganaga abo twakinanaga umupira twakoraga ibiranga byose ariko nje kubera ya mentality yo muri yuza na nubira cyari kundera sinokora ikintu cyacu cyose ngo nje muri ibi bintu by'irari by'umubiri nzi icyo yuza yanyigishije uko niko kuri kwimana rero mu bintu by'ishuri jewe kubera kuko Imana yavuze ikintu tikiza gihera Imana yavuze ikintu tikiza gihera none mugihe ninje muri yuza ni namwo Imana yamperemo buruse yo kuja kwiga i Bugande ndababwiza ukuri nagiye Bugande ndi mu wa gatatu primaire igihembwe cya mbere nabaye wa munani mu Bagande kandi aribwo bwa mbere ngishika nta rurimi nzi igiswahili cyake ndi cyo gutora ni icyongereza gusa ariko mbu wa munani kubera iki hari wa munani kubivuza kuva ku wa 9 kugeza ku wa mwisho narabarushije aribwo bwa mbere kihagera igihembwe cya kabiri mbu wa gatatu igihembwe cya gatatu mbu wa mbere kuva ico ngiye kugeza ndagisha primaire kandi natanye amanota meza ati Abagande bose bakubitika bose baje hasi kubivuza ko kuva mu wa gatatu igihembwe cya gatatu mbu wa mbere kugeza mu wa 7 kuko niho barangiriza mbu wa mbere kugeza igihe ndangije cya leta cyo muri primaire naratsinze muri community twari turi muri nje wabaye mu wa mbere ndetse n'umwarimu w'ishuri yakaza avuga ngo uyu mwana nkunda mukunda cyane kandi afite umwana wiwe arera muri ico kigo ariko kubera iki Imana iyo yavuze ikintu tikiza gihera ndaza ndangiza secondaire ndatsinda pe nyirangije hano muri Kenya wize primaire Bugande uwa mbere uraburangiza uraza hano muri Kenya utangira secondaire ubu nayo urayirangije nayo ndayirangije kandi amanota yanje abashaka kuyabona mfite amanota meza pe kandi ashimishije ariko mu university gaza hano zazigora kubera ubushobozi turahagera urakoze cyane mwabyumvise wa mwana mutoya cyane wa promotinze yuza yagiyemo rwose afite impano arakomeza kandi n'abavuga ngo amashuri ariko murumva ko yakomeje gukorera Imana no kuba mbere mu mashuri kugeza none arangije secondaire kandi muri systeme y'Abongereza nziza cyane. Hanyuma tuva kuri iyo topic tuja ku yindi ni ikihe kintu cyagushimishije cyangwa se ni ikihe kintu cyakubabaje muri iyo minsi ya yuze yose wabayemo? Ikintu nakaye kantu kagushimishije cyangwa se ni ikihe cyakubabaje? Mu tubazo tubiri dukomeze. Ikintu cyanshimishije nuko nari mbanye n'abantu banduta cyane ariko banyishimiye batitaye ku myaka mfite. Yego. Icyo nico kintu cyambere kubana n'abantu muri community bakwishimiye batitaye ku myaka, ku bitekerezo ufite, kubiki twari tubana n'abagabo bafite abana ndetse n'abandi bafite abagore ndagira ngo ninje nyine warukira mutoyi udafite na gahunda yo gushaka. N'ubu nyine nubwo ntarashaka nyine tibiraza ntibiri hafi. Ariko nyine bikashimisha kubona representa wa yuzu uyoboye abantu bose ari kunyitaho nk'umwana we w'imfura. Yego. Kabikunda cyane. Cyakubabaje? Cyambabaje. No gutandukana? Gutandukana kuko hazaba igihe nanje mbitekereza nkavuga ku mwana we. Takundi wogarura byabiye byakera zo muri yuzu. Ukuri byarambabaje no natekereza ukuntu twakaza twicara hasi na birori tugafata amaguru hasi tugakubita amaguru hejuru kurya kwa muhando none ngatekereza nareba birori ukuntu ameze muri Amerika ukuntu yabyibushavu wacu tuyofata hasi kandi wabyina abe naje no amaguru amaze guhangarara sinukwicara hasi ngo mbasha kubyina icyo gepe njewe bikambabaza gutandukana. Agatendo wakoze kagasha wakoze nawe uza wibuka ukiseka wenyine kuko je ndakazi nutakavuga nakaye gatendo wigeze gukora nawe wenyine ukareza ari udutendo tubiri ni tubiri cyo ndatwibuka kandi satu tose cyane kuko twagiraga vice representative agenda hayo iwe yari umuntu ukunda kingwendo cyane no tuja muri kingwendo ujya amafilme muri Tanzania amaze tukamukunda no sasa papa yari yadukundishije filime ziwe cyane mbere yuko wenda dufata nk'ifunguro mu rugo twasikomera tugaseka mbese kuko nje narungira umwana naje kubitabira ejo bundi naho yakaza zishiramo kugira ngo duse nk'abibagiwe ibibazo biri hano hanze nje gasimba imini kubera kumukunda cyane kingwendo sorti ya yuze yari kuje Burundi
ariko mana we uko birantera n'isoni zo kubivuga no tuje muri yuza iragenda rero ndavuga ngo reka ndaza kuzana na mushiki wanje mukuru Nema amaze imodoka twari turimo bashiramo kingwendo turaseka turarangara naho imodoka yageze ku mupaka w'u Burundi n'u Rwanda irahindukira isubira mu Rwanda aho gukomeza i Burundi isubira mu Rwanda twaje kwitera hejuru tugeze Sonatube kubera kingwendo gusa twageze mu modoka twasetse twakoze Bitangaje twaba twisanga Kicukiro akakabiri karasa nk'agateye nk'isoni ukuntu twari turi muri sorti aho nyine Burundi twashitse mwashitse mbere amaze baduheza indirimbo zine naho sinari nagiye kwisaidia hanze twari sinzi kibazo umwana ganyina abagira ubwenge bukiri fresh je ibyo bintu numira shandimo twaremze indirimbo ya nyuma ku mugaragaro kwa kundi akazagira dance gutya niyo byashimwe byose igatinda gushira naho njewe nahwere zashitse wumva ushaka kwihagarika ngagira gukeye nkareba bacu ariko no kabone indirimbo yabaye ndende kandi muri za video yakazigira vuba gucya kamagashira nje kubera ko ukunda umunda ibintu zanze ikanga gushira no kubera ko nambaye kandi narindi imbere ikanisa yari bankiri baye ritoya kuko mu bisanzwe zayuza mu ndirimbo zisanzwe zayuza rakaza mpagarana n'abandi no munshira imbere ukamunkorera Igitangaje mwankoreye Igitangaje imbere y'amaso y'abantu ku buryo kare gutibuka gutya Igitangaje Ubitukora iki? Indirimbo yatinze gushira sinjobo nukuri yewe niko gufunga umuntu turanki intebe ntabwo wihagaritse mukabutura araba no se nari kureka gute indirimbo kubera ko hari ukuntu indirimbo izimara nk'amasegonda 5 muhagaze gutya kugira ngo gari muziki shiri nje twageze kujya gusubira namaniruka mu cyumba cyari kiri imbere ya rutara nagize gutya kera zigeza namagenda mpindura igipantaro naho nagize imana bakubonye oya ni biroriga kuko yari inshuti yanje yamarese pasabaye gute yamaye ruhambwe man nari mpereye no mfitamo ga kwirekura ngo hindura ipantaro nahinduye ipantaro abacuga iyo ndirimbo yari ya nyuma bayitashiramo igisirimba ndangize mpindura ipantaro namakomezanya n'abigisirimba twamende komeza uko nyine mwabyumvise cyane birashimishije kandi biranejeje kumva amateka y'uyu musore rwose nanjye wayabayemo nongeye kwibuka utuntu twinshi biranshimishije hanyuma dugana ku musozo intego yacu noneho ubu ngubu ntabwo ukiri muririmba cyane kubera wabivuze ko yuza yatandukanye hari izindi mpano wagiyemo ubu nyine urimo urakora iki ndimo ndabona imbere yawe hari keyboard kandi amateka mfite nuko ubu nyine uri umusitari cyane mu gucuranga byaje gute hanyuma uhite uduha dukubitira umuziki ubu nyine igihe mvi Bugande nza hano muri Kenya n'ababyeyi bari igihe ndangizayo primaire naraje 2015 tubanza kubura nk'ishuri bukeya kuko twari tumenyereye igihugu ndaza muri iki gihugu ca Kenya amaze ngo tugera hano mara umwaka wose nicaye ntarabona ishuri rya secondaire mugani wa Poetre Semanuka yaravuze ngo Imana we ntiyamuhamagaye ngo yaramushimuse ngo yaramufashe amutera mu ivuga butumwa nanje rero sinumvishije ijwi ry'Imana imbwira Paccy ngo nkorere mu gucuranga jewe ndatekereza ko ari ubushake bw'Imana kuko ubushake bw'Imana ntiwo yitonganya ntiwovuga ngo se kubera ko utampaye wenda drum umpeza sente kuko ariyo yabishatse yahise impeza sente ndayishima kuko nyine yambaye ubwenge buri sharp kuko nabivuze buri sharp cyane mfata ibintu vuba
si ukwiyemera ariko niko biri nama mfata sente nyine nama ngira gutyo gusa nama nyikunda nama nkunda sente nama ndangira kuyiga buke buke tu akubu nyine nubwo nyine ntari ahantu hashinga urwego rushimisha kuri piano ariko sinokuza umuntu isona mpamagaye. Aha rwose ubivuze neza cyane. Paccy yabaye umucuranzi mwiza cyane, mwiza wumve ngo ni mwiza kandi muri domaine zose. Hanyuma kubera umwanya dufite ngaho umusirikari yo ari imbere afite intwaro yo ahita atangira kurasa ngaho abadukurikiranye bankubashirire nk'umukunga hanyuma ukubita umukunga kabisa baje mu mwuka. Ntacyo tuzireguza, ntacyo tuzireguza, ntacyo tuzireguza. Ndabona umukunga rwose umereye neza cyane. Hanyuma Paccy, hari n'indi mpano abantu bakuziho hari n'indi mpano abantu bakuziho cyane yo gukubita umukunga. Iba nk'ushiramo nani hano ushiremo hariya nurangiza wongera hano dukubitira abagukurikiranye. Hari abantu benshi bagukumbuye, hari abayuzeya bari muri Amerika babirori bangenda hayo ba Mariselina baza wadi baragukeneye, barimo bambwira ngo bakeneye kubona, baragukumbuye cyane. Ngaho iba nk'ushiramo ndacyabishoboye se uyu urasimba nyine uko ubishoboye nta kibazo ushiremo yo yibuze yino kubita agasimba uko ushoboye. Ukuri sinzi ko no bishobora. Ngaho gerageza Paccy turebe. Turagerageza nta kibazo.
hanyuma hari abantu bari hanze byari byiza turifuza ko abantu bose bakomeza kugukurikirana baragukeneye cyane waba inshuti zawe zayuza abandi bagukurikirana hari abafana bawe abantu benshi cyane baba hanze turadusoza twaradukeneye ngo tugumane wababwira iki abafana banje n'abayuza cyangwa se abayuza yewe cyo novuga sinovuga ngo yuza ngo dukomeze dukundane hari bamwe bari muri Amerika abandi bakaba natwe turi hano muri Kenya abandi bashaka mu Rwanda nta handi hantu wobonera ubumwe cyangwa se urukundo cyangwa se igikundiro mu bantu utari mu Mana. Amen. Kuko uzarebe hari ahantu nasomye muri Bibiliya mu Baroma 8:2 havuga ngo kuko itegeko ry'umwuka riduheza ubugingo Amen. Uko itegeko ry'umwuka ibyo amategeko cyane nje kubera ko tiwobonaga n'umubyeyi utamwigiraho ikintu papa ni docteur ga natwe hari zo yadusigiye itegeko mu mategeko ubundi amategeko ntiyari yeme twari twemerewe kwitwa abana b'Imana kuko Yesu yaje akura iryo tegeko ryaturegaga bakaze bavuga ngo umwenda wari ukinyirira ahera batabutsemo hari ikintu nje nasobanukiwe nagereranyije uwo mwenda ukuntu batabutsemo n'ukuntu bashinyaguriye Yesu bakata umubiri uwo mubiri wiwe no watumye twegera ahera twitwa ntabwo twiswe ahubwo twabaye abantu b'Imana none abayuza abantu bose badukurikiye n'izindi nshuti zanje zose kandi ndazifite nyinshi n'abankurikiye n'abankunze njewe ntazi yego kabisa abo ngabo bose muri yuza gusa nta handi ubugingo bwiza bo ni mu Mana pe murakoze cyane reka turangize dushimira buri wese wabashije kudukurikira kuri Ministries TV ndetse tunashimira n'umutumirwa wacu wabanye natwe uyu munsi ariko kandi tunasaba ngo mukomeze mudusapotinge muduha subscribe muduha share muduha like ndetse mushiraho na comment zanyu kugira ngo ibyo dukora byiza bikomeze bibagereho vuba byihuse murakoze cyane naho ubutaha.